nyuma y'igihe havugwa amakuru yuko hari amashusho y'urukozasoni ya Yamana ari hanze ariko benshi bagamya ko ari amakuru mpimbano yabagamije gutuma uyu muhanzi akomeza kuvugwa yashyizwe ahagaragara. Kuva mu mpera z'icyumweru turangije ibiganiro ku mbuga nkoranyambaga wabonaga byarashimuswe na Yamana nubwo ntawe ngo ashyire hanze amashusho y'urukozasoni ariko benshi bacaga amarenga ko bayafite ndetse bagaragaza ko batunguye n'ibyo uyu musore yakoze. Ni amashusho y'iminota 10 Yamana n'umukobwa basigaye babana bari mu gikorwa cy'abashakanye ndetse ubona ko bafashe ubwabo babishaka. Icyakora wakurikirana amakuru akavuga ko yashyizwe hanze n'umwe mu nshuti z'uyu muhanzi. Abinyujije ku mbuga nkoranyambaga Yamana yagaragaje ko ashobora kuba yarababajwe bikomeye n'ibyamubayeho. Uyu muhanzi yavuze ko ibuye ryanzwe n'abubatsi ari ryo ryabaye imfuruka ndetse ko zizagwira wese rizamugira ifu. Yakomeje avuga ko nta mbaraga zishobora gusenya icyo Imana yubatse cyangwa gutandukanya abo yahuje. Ni amagambo yahise asamirwa hejuru n'ababonye amashusho y'urukozasoni abenshi bakamwereka ko batishimiye ibyo yakoze nubwo hari abandi bamusabiraga Imana kumukomeza muri ibihe bitamworoheye. Ku rundi ruhande amakuru haravuga ko Yamana yamaze gutanga ikirego mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB yifuza ko batangira iperereza ku buryo aya mashusho yagiye hanze. Abo ku ruhande rwa Yamana bavuga ko hari umusore bakoranaga mu minsi yashize baje gutandukana mu buryo butumvikanyweho, uyu bikavuga ko ari we washyize hanze aya mashusho. Mu minsi ishize Yamana yari yariciye amarenga yuko uwashyize hanze aya mashusho ari uwahoze ari umuntu we hafi. Akaba yaravuze ko babane n'abacanshuro bigatuma ubuzima bwabo bujya mu kangaratete ndetse akomeza avuga ko bene abo ari abantu bashobora kukwegera mu kabana ariko yabona gato ko kugira ngo abeho ugasanga yemeye kurimbura ubuzima bwawe. Icyo gihe umuhanzi yari yavuze ko nubwo aya mashusho yaba yaragiye hanze abafite ukwiye kwibuka ko hari itegeko rihana uwayasakaza. Avuga ko kuba umuntu afite aya mashusho atumva uko yaba yafite ndetse yibutsa ko gufata amashusho nk'ayo y'umuntu ukayasakaza hanze bigize icyaha gihanirwa n'amategeko. Agapipi kaya mano karagundamye nakibone kareba ejuru pe kenda gusana agapipi ka jihadi ariko akayamano ko karasiramuye ariko bose bafite udupipi dusongoye ariko bose bafite udupipi dusongoye. Umuhungu yadutayemo video y'iminota 10 ari gukora ibyo bita sambana ziyo yasambanye umukobwa wa karaya